Hello, ndizera ko mumeze neza cyane, muri kubona ino pizza ukuntu isa neza. Noneho rero tugiye kuyitegurana, tugiye kuyiteka turi kumwe. Hanyuma rero mu gutangira, tugiye gutangira dushyira ifarini muri iki gisorori. Ino farini irangana n'igikombe kimwe. Hanyuma niturangiza twongeremo isukari ikiyiko kimwe, niturangiza twongeremo akunyu gake akayiko gatoya, hanyuma niturangiza dushyiremo umusemburo akace k'akayiko kamwe, hanyuma dushyiremo n'amavuta ikiyiko kimwe. Umusemburo nkoresheje mukeya kubera ko n'ifarini ni nkeya. Ubwo rero tugiye kuvanga, murabona hano nabanje gushyira umunyu n'isukari, niho mbanje kuvanga. Noneho ndahita mvanga ibindi nyuma, ndagenda nshyiramo amazi y'akazuyazi. Hano ndakoresha igice cy'igikombe, ni ukuvuga ngo ni kimwe cya kabiri cy'igikombe, ariko noneho nkagenda nsukamo gake gakeya bitewe n'uko ushaka ko dofu yawe iri buze kuba ikomeye cyangwa yoroshye. Njye hano ndaza gukora dofu isa niyo n'ikomeye, nagwa no mazi yose ndi buyamariremo, ndasigazamo dukeye. Ariko napimye kimwe cya kabiri cy'igikombe cyangwa se igice cy'igikombe. Tugiye kuvanga gutya kanya gato muri iki gisorori, hanyuma duhite tubikuramo. Noneho tuvangire kuri kano kabaho, nibwo uponda neza bigahita bipondeka vuba vuba, kubera ko ubukoresha imbaraga zawe zose iyo ari mu gisorori birarushya kandi bigatinda. Hanyuma rero dofu yacu turayiponda nk'iminota 8 gutyo. Noneho niturangiza duhite dutangira kuyirambura, kuko murabona ntabwo ikiri kumfata ku ntoki, ntikiri no gufata hasi. Ubwo rero yanoze, tugiye kuyirambura kwa kundi umuntu arambura capati. Nanone turanyanyagizaho agafu hano kuri kano kabaho. Noneho niturangiza dutangire kurambura. Hano urambura umubyimba utari munini, umubyimba mutoya nyine, ukarambura nkurambura capati nk'uko nabibabwiye. Muri kubibona ukuntu ndi kugenda ndambura. Hano dufite akantu tugiye gutekaho capati na gutekaho pizza yacu. Tugiye kuramburaho kino gipondo twarambuye neza. Noneho murabona ukuntu ndi kurambura. Noneho nindangiza ndahita mfata hano hagenda hasagukaho, ngenda nzinga buri hose uko nguko muri kubona ndi kubigenza. Noneho tugende tujombaho agafoke gutya, hanyuma niturangiza turapfundikira. Nidupfundikira rero turashyira ahantu hakonje, tuze kureka ikino gipondo cyo gukora pizza kize kubyimbamo gake. Turakireka nk'iminota 20 ahantu hakonje, hanyuma niturangiza tugaruke. Noneho murabona ko cya gipondo cyacu kirasa n'icyabyimbye si cyane. Ushaka ko kibimba cyane ushobora kuhari kukireka nk'isaha yose, ariko ngiye nkoresheje iminota mikeya, nta kibazo bitwara. Iminota 20 ibihagije, kiraza kubyimba dutangiye kotsa pizza yacu, ntacyo biri buze gutwara. Noneho tugiye gushyiraho isosi, ino sosi bechamel twayikoze ubushize. Ndashyira link muri comment, umuntu utarayibonye aze kureba ukuntu wayitegura. Iyi nayo ni isosi iryoha ku mapiza. Mu gutegura amapiza turagenda tuyishyira hano hasi, ushyira hano hasi mu ndiba y'iki gipondo.
ntago usiga hejuru, kuko hejuru impamvu tuhazinga kuriya ni kwa kundi ubufashe pizza ukaza gufata ahantu hatagiye cheese hatanagiye isosi, kwa kundi ubufashe pizza uri kugira icyo. None iyi ni cheese cyangwa se fromage mozzarella nshyizeho, izi ni inkoko zitogosheje, hanyuma toppings ngiye gukoresha ibitunguru na poivro z'icyatsi n'iz'umutuku. Cheese nakoresheje na amagarama 150, ndagenda nongeraho n'iyindi yasigaye paka amagarama 150 ashize. Hano ushobora gukoresha cheese nyinshi nyinshi waba ushaka bitewe n'ukuntu ukunda pizza irimo cheese nyinshi cyangwa fromage nyinshi. Hanyuma noneho niturangiza turahita twotsa pizza yacu mu ifuru twabanje gushyushya cyangwa se gucana, turayotsa iminota 20 cyangwa 25 kuri degre Celsius 180. Hanyuma rero pizza yacu hano murabona ukuntu imeze. Ahangaha pizza iba yahiye, ariko hari abantu bakunda pizza aga fromage gasa na kenda gushirira. Ahangaha urabona ko ntago kendaga gushirira ariko atari cyane, urongera ukayisubizamo nk'iminota 5. Uretse ndaje mbereke nge nabikoze, murabona ukuntu noneho ihita isa, yongeye ukayisubizamo nk'iminota 5. Ahangaha murabona ukuntu yabaye imeze neza cyane. Pizza iryoshye cyane, ihumura neza, itetse mu buryo bworoshye. Nizere ko twabanye kugeza ino video irangiye, tuzasubira ubutaha. Bye bye.